turabasuhuje bavandimwe muri Yesu Kristo. Twishimiye kandi kugaruka imbere yanyu tubagezaho isomo ryo kuyoborwa n'Umwuka Wera. Ni isomo rigari cyane. Ibintu byose bijyanye n'Umwuka Wera ntabwo ari bito muri Bibiliya, ariko turashaka cyane kwibanda ku kuyoborwa n'Umwuka Wera. Turasoma ijambo ry'Imana mu Itangiriro, igice cya mbere, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Mbere na mbere, Imana yaremye isi n'ijuru. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze Umwuka w'Imana yagenderaga hejuru y'amazi. Turongera dusome Zaburi 104, turahera ku murongo wa 29. Uhisha mu maso hawe bigahinda umushyitsi, ubikuraho umwuka bigapfa, bigasubira mu mukungugu wabyo. Wohereza umwuka wawe bikaremwa, ubutaka bugasubiramo ubugingo bushya. Uyu munsi wa none n'uw'ejo cyane, tituvuga kuyoborwa n'Umwuka Wera, turavuga ibintu bitatu. Uyu munsi turavuga hejuru y'Umwuka Wera icyo ari cyo. Tuvuge n'imiterere y'Umwuka Wera. N'Umwuka Wera muri Bibiliya, mu Irema n'ibindi. Mu rurimi rw'Igiheburayo, umwuka ni ijambo ruka, niko bapronosa cyangwa se babivuga mu Giheburayo, bisobanura ibintu bine. Ijambo rya mbere risobanura umuyaga cyangwa umwuka bahumeka. Icyo ni icya kabiri. Gatatu, imitekerereze. Imitekerereze bijyanye na no kureshya cyangwa se influence. Kane, bigasobanura umwuka w'Imana kuko dusoma muri Bibiliya. Kuva mu Itangiriro ukageza mu bindi bitabo byose by'Isezerano rya Kera, umwuka muri context ugaragazwa nk'aho ari uw'Imana, bivuga ko ari kamere y'Imana, ari umutungo wayo, kuko twasomye ngo umwuka w'Imana wagendagendaga hejuru y'amazi. Nanone kandi mu rurimi rw'Ikigiriki, iyo usomye mu Isezerano Rishya, umwuka ni ijambo bita pneuma, naryo nanone kandi bisobanura umuyaga. Ariko kandi icyo biyongeraho kuri ibi, bongeraho havugwa ko umwuka ari ihame ry'ubugingo cyangwa ry'ubuzima, rituma ubuzima bubaho.
nta mwuka nta bugingo ni ihame ry'ubuzima ibiriho byose bifite ubuzima bibeshwaho n'umwuka turashobora kandi kuvuga ngo umwuka ni impano ifitwe n'Imana ni umwuka w'Imana ni impano irinzwe ifitwe n'Imana ituma mu kubaho kw'Imana iba Imana ndetse kandi n'ibindi byose bikabeshwaho n'uwo mwuka uturuka ku Mana. Ibi cyane ntitubitindaho nk'uko buri mukristo wese azi umwuka w'Imana ariko mu ndimi za Bibiliya nuko umwuka wera asobanura. Icyo nacyaho akarongo umwuka n'uw'Imana niyo mpamvu Bibiliya yavuze ngo ubikuraho umwuka bigapfa woherezaho umwuka wawe bikaremba rero nk'uko Imana ibayeho yibeshejeho kubw'umwuka wayo kandi nayo ari umwuka ni nako ibiriho byose bibeshwaho n'uwo mwuka wayo nta mwuka rero niyo mpamvu umwuka wera ari impano y'Imana y'ubugingo muri yo ndetse n'ibyayo ni mu yindi mikorere iyo ari yo yose hirya y'ibyo tumaze kuvuga turashobora kandi gutanga za definisiyo cyangwa ubusobanuro butandukanye bwa mwuka wera ukurikije abanditsi benshi batandukanye hari umwanditsi witwa Witness Lee yavuze ko umwuka wera ari Imana ubwayo mu mibereho yacu cyangwa se mu buzima bwacu bwa misi yose mu cyongereza yaravuze ngo is God himself for our experience and enjoyment yaravuze ngo umwuka wera n'Imana mu kubaho kwacu mu buzima bwacu mu byo tubamo buri munsi n'Imana muri twe mu byo twishimira by'ubumana mu buzima bwacu undi yaravuze ati nawe umwuka wera ni imitekerereze y'Imana ni mind servo y'Imana ni mind y'Imana ni imitekerereze y'Imana mu bikorwa no mu buzima no mu busabane bwayo n'abantu ni ukuvuga ngo iyo tuvuze ngo dufite mwuka wera tuba tuvuze ngo dufite imitekerereze ikigize imitekerereze y'Imana mu bikorwa no mu buzima no mu bugingo bw'abantu bwa muntu umwuka wera n'Imana ubwayo n'imitekerereze yayo mu bikorwa mu buzima bwacu ikindi undi nawe aravuga ati umwuka wera ni ukubaho kw'Imana ubwayo presence y'Imana ni ukubaho kw'Imana ubwayo
niyo mwuka wera huko umwuka wera ni wo utuma umwuka imana umwuka ubera hose icyari undi nawe yavuze ati umwuka wera ni kubaho kw'imana muri twe uyu munsi imana mu kubaho kwayo yahoze ari umwuka kandi zahora ari umwuka igihe kimwe iyo mana yaje mu isi nk'umuntu ubu iri muri twe mu mwuka hari undi wavuze ati umwuka wera ni Yesu Kristo udafite imbibi ni Yesu Kristo udafite ahagarukira umwuka wera ni Imana salimite ni Imana mu kubaho kubumana bidafite imbibi aho bigarukira reka noneho tuje kuri po ya kabiri ivuga hejuru y'imiterere y'umwuka wera imiterere y'umwuka wera ngiye kuvuga ibintu bigera kuri 12 byerekana imiterere y'umwuka wera ijambo rya mbere hari icyo abantu bitiranya n'umwuka wera kandi bitari cyo hari abantu benshi batekereza ko umwuka wera gusa ari influence ari rukuruzi gukururira gukora ikintu ari kureshya kugureshyereza ukumva birakujyanaho mu gukorera imana cyangwa mu gukora iby'imana usibye ko umwuka wera nyine areshya abandi bagatekereza ko umwuka wera ari imbaraga gusa ziza zikagufata zikagukoresha ibyo bishaka nta conscience nta ruhare rwawe abandi nabo bagatekereza ko umwuka wera ari ushobora kuvuga ari udafite ubumuntu cyangwa se ari ikintu gusa kimeze nk'ikinya nuko twavuga sinzi iterime nakoresha igihe utiteguye ukumva mwuka wera aragufashe nk'ikinya ukajya mu kinya cya mwuka wera ariko uko bibiri tugaragariza turatanga ibyanditswe byinshi kuko iri somo ni isomo ryigisha inyigisho nkuru za bibiliya ariyo systematic ni igice cyaryo ijambo rya mbere umwuka wera n'imana ndabaha ibyanditswe bigaragaza ko umwuka wera ari imana ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 3 kugeza ku wa 4 ibyakozwe n'intumwa igice cya 28 umurongo wa 25 kugeza ku 27 igice cya 6 umurongo wa 16 w'urwandiko rwa 2 rw'Abakorinto Abaheburayo ibice 3 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9 ibyo bice byose byerekana kuko umwuka wera ari imana Imana mu bumana bwayo. Abana
atari imana mu gice imana umwuka wera ni imana mu bumana bwa iryo jambo tumenye ko umwuka wera ari imana mu bumana bwayo muri twe tudatekereza ko umwuka wera ari imana mu gice cyangwa muri degre yo hasi twamenya ko tuzatugendana n'Imana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, umwuka wera ni umuntu. Aha ndaba ngusobanuraho hariho umuntu n'umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu ni umuntu wese ukomoka kuri Adamu. Wa Adamu waremwe n'Imana. Ariko umuntu ariwe bita persona umuntu arashobora kuba umuntu kubera ko afite ubumuntu afite personality. Ubumuntu rero bugizwe n'ibintu bigera nko kuri bine cyangwa bitatu. Ijambo rya mbere, umuntu ni umuntu wimenya ubwe akamenya n'undi utandukanye nawe ufite icyo bita mu cyongereza self consciousness. Uwimenya akamenya njyewe nduyu, akamenya n'utandukanye nawe uri ku ruhande, akongera akamenya n'ibindi bimukikije, akamenya akabasha. Niyo mpamvu igihe Imana yaremye umuntu imuremana ubumuntu, yamenya uwo ari we, yongera kumenya n'umufasha we, yongera kumenya n'inyamaswa, abitandukanya kandi n'Imana. Ntiyavuze ati ndi umuntu n'uyu gusa ni umuntu, umudamu we cyangwa se umufasha we ngo avuge n'Imana nawe ngo ni umuntu. Yari azi gutandukanya ibyo bintu byose. Abamarayika bagira ubumuntu nabo, barimenya ubwabo, bakamenya n'abantu, bakamenya n'Imana, bafite ubumuntu. N'Imana nayo ifite ubumuntu, irimenya ikamenya n'ibitandukanye nayo. Ariko inyamaswa, ibiti bifite ubuzima ariko nta bumuntu bifite, bifite self consciousness. Cya kabiri, umuntu ufite ubumuntu aratekereza, afite ubushobozi bwo gutekereza, arigishwa akabwirwa akamubwira iki n'iki n'iki n'uko bimeze, agatahura agasobanukirwa akamenya mu rwego rwo hejuru. Icya gatatu, ahitamo. Ibyo byose umwuka wera arabishyitse, ahitamo ndetse kandi akagira n'amarangamutima. Imana iratekereza ariko ibitekerezo byayo si uko ari ukugira ngo bifate umwanzuro kubyo Imana itigeze ifatira umwanzuro mu mitekerereze yayo. Ihitamo amahitamo yuzuye ihingiye kuri yo atari kuri twe, ndetse kandi igira n'amarangamutima meza y'urukundo n'impuhwe n'ibindi. Umwuka wera rero ni umuntu, ntabwo ari ikintu, ni umuntu. Rero kugira ngo tubone ko umwuka wera ari umuntu, hari ibikorwa umuntu akora twashobora kuvuga. Ijambo rya mbere, umwuka wera aravuga. Nk'umuntu aravuga. Aravuga. Donc afite capacité yo kuvuga. Hari ibyanditswe byinshi nababwira bivuga ku mwuka wera ko avuga, kandi sinabireka kubera ko ari inyigisho zo kugira ngo abantu basobanukirwe. Samweli wa kabiri igice cya 23 umurongo wa kabiri, ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 16, ibyakozwe n'intumwa kandi 8:29, ibyakozwe n'intumwa igice cya 10 umurongo wa 19, ibyakozwe n'intumwa 11:12, ibyakozwe n'intumwa 13 umurongo wa kabiri, ibyakozwe n'intumwa igice cya 21 umurongo wa 11, ibyakozwe n'intumwa igice
cya makumyabiri n'umunani umurongo wa makumyabiri na gatanu kugeza kuri makumyabiri na gatandatu, Timoteyo wa mbere igice cya kane umurongo wa mbere Abaheburayo, igice cya gatatu umurongo wa karindwi kugeza kuwa munani. Zahishuwe Yohana, igice cya kabiri umurongo wa karindwi izakorwa n'intumwa cumi na kane cumi na kane cumi na kane cumi na gatatu ibyakozwe nako ibyahishuwe makumyabiri na kabiri umurongo wa cumi na kane. Ibyo byanditswe byose bivuga ku mwuka avuga, numva icyo umwuka avugana n'itore. Umwuka aravuga, umwuka aravuga afite umuntu. Cya kabiri kigaragaza ko umwuka ari umuntu mu bikorwa akora, arahamya igice igice cya cumi na gatanu cya Yohana umurongo wa makumyabiri na gatandatu. Umwuka wera aragenzura agasacinga akareba akavuga ngo ibi sibyo, ibi nibyo. Abakorinto ba mbere kabiri cumi na rimwe. Ikindi umwuka wera arashobora kubabazwa. Bibiliya ivuga ngo ntimukababaze umwuka wera. Esaya mirongo itandatu na gatatu umurongo wa cumi, Abaefeso igice cya kane umurongo wa mirongo itatu. Umwuka wera arakunda, umwuka wera afite urukundo, arakunda. Abaroma igice cya cumi na gatanu umurongo wa mirongo itatu. Ikindi cya gatandatu, umwuka wera aratekereza, afite gutekereza cyangwa se afite mind, afite servom, aratekereza, afite imitekerereze. Abaroma umunani mirongo ibiri na karindwi. Icya karindwi, umwuka wera afite ubwenge nk'uko twabivuze. Abakorinto ba mbere kabiri cumi kugeza kuri cumi na rimwe. Umwuka wera arashobora kugeragezwa, kuba tested, arageragezwa. Igice cya gatanu kibyakozwe n'intumwa umurongo wa cyenda. Umwuka wera atanga impano uko ashaka, niko bibiri tubwira. Umwuka wera atanga uko ashaka, aratanga. Umwuka wera urashobora kumwangira, iravuga ngo arashobora kuba resistant, kurwanywa. Bizakozwe n'intumwa karindwi gatanu. Ikindi, umwuka wera afite amahitamo. Abakorinto wa mbere cumi na kabiri umurongo wa karindwi kugeza kuwa cumi na rimwe. Ibyo ni ibikorwa gusa bigaragaza ko umwuka wera ari umuntu. Turacyari ku miterere y'umwuka wera. Cya mbere twavuze umwuka wera ni Imana, cya kabiri turavuga umwuka wera ni umuntu, afite ubumuntu. Nibyo twavuze ibikorwa by'umuntu umwuka wera akora. Imiterere y'umwuka wera y'uburyo bwa gatatu, igira gatatu, umwuka wera ni uw'iteka ryose. Icyo wabayeho vuba, wabayeho iteka ryose. Abaheburayo igice cya cyenda umurongo wa cumi na kane. Icya kane, umwuka wera yibeshejeho, afite sefu egisite, ntabwo wabeshejweho. Nimba ari uw'iteka ryose, kuko ufite ubugingo, ari umwuka w'ubugingo. Umwuka w'ubugingo ni ukuvuga ngo ni umwuka wibeshejeho ubwawo, utegamiye ku kindi kintu, wibeshejeho. Abaroma igice cya munani umurongo wa kabiri.
ikindi cya gatanu umwuka wera abera hose icyarimwe is omni present. Izo ni karakteristike, ni attributes, ni biranga umwuka wera, ibiterere y'umwuka wera. Ntaho waja umwuka w'Imana utari. Dawudi yaravuze ngo nahungiraho Imana umwuka wawe, namanuka ngaje kuzimu, uriyo naja mu kirere nakwarika he, naja kumpera y'isi, ahantu hose umwuka w'Imana urahari. Zaburi ijana na mirongo itatu n'icyenda umurongo wa karindwi kugeza ku wa munani. Gatandatu, umwuka wera azi byose. Nta kintu na kimwe umwuka wera ahishwa, ntabwirwa amakuru. Niyo mpamvu umuntu wuzuye umwuka wera atavuga ngo se warashatse, ese ugira diplome. Umwuka wera azi byose. Abakorinto ba mbere kabiri cumi kugeza ku icumi na rimwe, ndetse na Yohana igice cya cumi na kane umurongo wa makumyabiri na gatandatu, igice cya cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatatu. Nanone ni muri Yohana. Karindwi, umwuka wera nta kindi kiri hejuru y'umwuka wera. Umwuka wera ari hejuru ya zose. Nagira ngo iki cyanditswe tugisome kigaragaza ko umwuka wera afite sovereignty. Afite sovereignty. Sovereignty yose iri ku mwuka wera.